umwana uko mutuma mu cyumba uti zane isahani akiruka ndakiruka ngo ukabona afite kuraje ngo agiye kurya yagera ku muryango ngo harya ngo mama ngo papa ngo harya ngo warundumye ababyeyi rero niba biri kugera bikabacanga ukabona atari uyu muhini atukicana aka kanya ku intambwe ibiri ziteye mu nzu y'ibiki ariko byose byarasobanutse kuko ubwenge buzabwira basuhuza cyane bantu b'Imana mukomeza gukurikira ibyigisho reka tubashimire cyane igihe cyanyu mutakaza kugira ngo mwumve impanuro z'umurimo w'isi ya nyuma kandi biba byiza iyo namwe muzifashishije abandi Imana ibahe umugisha tugiye kuganira muri uyu mwanya nitwa Bagirinshuti Pierre Areruya kabuza tujye kuganira kuri insanganyamatsiko nziza cyane ifasha ababyeyi by'umwihariko ikanafasha n'abana cyane cyane noneho n'abana noneho bageze igihe cyo kwiga mbere kugira ngo tugire icyo tuvuga kubera yuko turi bwifashishe ibyanditswe byera tukifasha n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi reka tubanze twasenga mubyeyi mwiza data wa twese turagushimye cyane tugushimira yuko kukubaha ariko bwenge ko kuva mu byaha ariko kujijuka izina ryawe rirangwa icyubahiro ibyo byose ni impano wadusigiye reka ukomeze utwigishe uko twagira ibyacu kugira ngo tukumenye ku buryo buruseho muri ubu buzima ndetse n'ubw'ahazaza ibyo dusabiye abatwumva natwe dutisize mu izina rya Yesu amen tugere kuganira ku nsanganyamatsiko nziza idufasha cyane cyane nk'abanyeshuri ariko bikaba byiza yuko agomba kuzamo uruhare rw'umubyeyi kubera ko umubyeyi ariwe ugomba gufasha umwana we kugira ngo cyangwa se abimurera ariwe bafasha umwana kugira ngo abe yakuza iki gihagararo kigaragara ndetse n'igihagararo cyo mu bwonko iyi nsanganyamatsiko rero iratubwira ngo ni ibihe bintu bituma abana batsindwa cyangwa se bagira ubwenge buke ni ibihe bintu bigera kuri bitandatu bituma abana batsindwa cyangwa se bagira ubwenge buke ubwo turavuga mu ishuri muri icyo gihe giheruka rero abantu benshi ntabwo bari kwita ku bw'ubwenge bufatika bwo kumenya gusoma no kwandika bwo kumenya indimi bwo kumenya imibare ariko ibyo byose Imana yabitangije ite twagombaga kuri gukuza iyo mpano dute reka tubanza twumva icyo byanditswe bibivugaho twifashishe igitabo cy'imigani igitabo cya Salomo muhungu wa Dawidi twumve uko yabivuzeho imigani igice ni icya kane umurongo ni uwa gatanu imigani igice cya kane umurongo wa gatanu haravuga ngo shaka ubwenge shaka n'ubuhanga ubwibagirwe ntuteshuke amagambo ava mu kanwa kanjye shaka ubwenge shaka n'ubuhanga shaka ubwenge shaka n'ubuhanga ntubwibagirwe ntuteshuke amagambo ava mu kanwa kanjye ushobora kwibaza uti ni ukubera ko Uwiteka Imana avuga ati dushake ubwenge dushake n'ubuhanga iyo tuvuze ku bwenge rero abantu bubaha Imana iki kintu tuba cyumva neza bahita bajya muri iyo gice cya 22:28 ukubaha Uwiteka ni bwo bwenge kuva mu byanditswe bwo kujijuka bagahita bacyumva ariko iyo tugeze ku kintu cyerekeranye n'ubuhanga noneho ntabwo abantu benshi bacyumva niyo mpamvu twahisemo gutegura ibyigisho kugira ngo bidufashe kuri ijambo ry'ubuhanga ndetse n'uburyo twari dukwiriye kubimenya n'ibihe bintu rero bitandatu bituma abana bacu abana rwose turera batsindwa mu ishuri tujye kureba uruhare rw'abana turebe uruhare rw'ababyeyi nibiba ngombwa byombi bitubihuza biri buze kudufasha kugira ngo nitubikosore ibintu bigera kuri bitandatu
bibigira kuri bitandatu nituza kubikosora abana bacu bazagira ubwenge kubera ko bazatinya Imana bazaba n'abahanga kubera yuko Uwiteka ari gutanga ubwenge kandi agatanga n'ubuhanga niyo mpamvu ijambo ry'Imana hano riri kuvuga ngo shaka ntabwo bavuze ngo aho umuntu yicariye ngo Imana izabimutereraho abisame ntabwo bavuze yuko Imana yateretse mu nzira ari ukuhanyura ukagenda ugashyikira oya oya baravuze ngo ushaka bivuze ko hari umwete rero ugomba kuva ku mwana hari umwete ugomba kuva ku mubyeyi ni ibyo bintu tugiye kureba rero mu ncamake ibintu bigera kuri bitandatu mubyeyi rwose nawe mwana mutege amatwi kugira ngo mubyumve neza nyuma tuzagire abana b'abahanga mu ishuri tuzagire abana b'abahanga igihe bazaba bari muri sosiyete zituzengurutse reka rero muri aka kanya tubageze ibyo bintu bigera kuri bitandatu mubyumve neza buri wese yumve uruhare rwe kugira ngo tubashe kugira abana b'abanyabwenge badaniyeli babaye abanyabwenge baburoni ariko bari barabibaye Mose yarabaye umunyabwenge kubera nyina witwaga Yokebedi. Timoteyo yari umunyabwenge kubera nyirakuru. Kubera ko ubungubu ababyeyi tutabyumva muri ubwo buryo. Reka rero tubyumve neza turajya turifashisha ibyanditswe cyane kugira ngo twumve icyo bitubwira. Ingingo ya mbere ituma abana bacu baba abanyabwenge buke. Abana ntibatagira ubuhanga bw'ishuri. Ingingo ya mbere ngubitera ni impamvu ivuga ngo ababyeyi barwanira imbere y'abana babo. Iyi ngingo abarakomeza gushaka nk'uko ibyanditswe bigira bivuga ngo mushake muzabona shaka ubwenge shaka n'ubuhanga. Ingingo ya mbere tubwira ngo ababyeyi barwanira imbere y'abana babo. Abashaka kuyikurikirana murayishakirana murayikurikirana byanditswe irimo muraza kureba nuko abahanga bayivuzeho muribuze kuyibona mu gitabo cyitwa For Raising Your Child ni paji ya 50 niho bayisesenguye neza barayirambura neza ukuntu ababyeyi barwanira imbere y'abana umugabo agahangara umugore akamukubita urushyi umwana areba umugore agahangara umugabo akamukubita umugeni umwana areba akamucira mu maso se akamwubahuka akamutesha agaciro imbere y'abana uyu mwana niyo yaba ubwenge kavukire byaba bituvuga ngo ni hereditaire uyu mwana uri kubona umubyeyi w'umugabo yubaha umugore akabona umugore yubaha uko umugabo nta buhanga azagira mu ishuri nta buhanga ashobora kugira mu ishuri niyo mpamvu ingingo ya mbere ireba ababyeyi babyeyi mubahukana imbere y'abana burya ngo niyo hari ikintu umugabo atumvikanyeho n'umugore we niyo hari ikintu umugore atumvikanyeho n'umugabo we ngo ibyiza ngo bagishakire umwanya bagomba kugishakira umwanya akavuga ngo reka tuje kukivuga twihereye mbese mu cyumba ahandi bihereye reka tuzafata igihe dutemberera ahantu runaka tukivuge ari ukugira ngo abana bakunde baba bahanga rereka ngo ubwenge burarahurwa ntabwo ari kuvuga ngo jya ku ishuri gahunda yo na mwarimu waraye kubisa umugabo wawe waraye kubisa umugore wamukiye mu maso aje ku ishuri ku gikuta cy'ishuri rya mbere arindwi ubwo uteje ikindi kibazo cya kabiri wa mubyeyi we ku mwana agiye kuza ku ishuri gushyira mu bikorwa bya bindi umuhaye si uragera ku ishuri agatangira gukera ku bandi bana si uragera ku ishuri agatangira agakubita abandi bana bya bindi yabonye mu rugo si ntege ko ngiye gushyira mu bikorwa se ariko ngo njya ku ishuri gushaka ubwenge biratangaje cyane ingingo ya kabiri ituma abana bacu badashobora kuba abahanga siko kubaho uwiteka ari bwo bwenge aza kubyari bwo kujijuka niyo mpamvu icyigisho cyari cyo kibanze ku buhanga noneho ubuhanga bwa bintu dukoresha mu buzima bwa buri munsi yaani ufata gushyira iby'imana mu bikorwa byakora kundi ibintu kindi ingingo ya kabiri ituma abana bacu bataba abahanga abana cyangwa se umwana utakaza igihe kirekire areba televiziyo
umwana utakaza igihe kirekire areba televiziyo uyu mwana ntabwo ashobora kuzaba umwana. Iyi ngingo ku bantu babifuza gukomeza gushakashaka, iyi ngingo muzayisanga muri cya gitabo twababwiye cyitwa Four Ways in Your Child, ipaji ya 81. Abana batakaza igihe bareba televiziyo, turakubaza uti none se igihe gitoya ni ikihe? Ati none se igihe kirekire ni ikihe? Ubundi Daniyeli yarabihamye mu gice cya 12 umurongo wa 4 ubwenge buzabwira. Ubu televiziyo nayo tuzazana dufite icyigisho twayiteguyeho neza neza, atari agace gato, atari agace gatoya. Dufite icyigisho twayivuzeho neza ku buryo burambuye, nacyo nimukomeza gukurikirana icyano, muzareba neza, muzasobanukirwa neza icyo ubwenge buzagira, aho buzanyura, buri iki na hehe. Abana rero batakaza igihe kirekire bareba televiziyo ntabwo bashobora kuba abahanga. Ubundi ubushakashatsi bwavuze yuko umwana uri munsi y'imyaka 9, 3, 4, 5, 6, 7, uwo mwana ngo ntabwo yakagombye kurenza iminota 30 mbere ya televiziyo mu masaha 24. Umunsi umwe bivuze ko umunsi umwe umwana yakagombye kugeza ku minota 30 areba televiziyo agasoza kuyireba gute? Igihe cy'amakuru kuramo iyo minota, igihe cy'indirimbo z'Imana kuramo iyo minota. Byagera ku minota 30 umwana uri munsi y'imyaka 9 aka iminota 30 ibihagije. Bivuze ko imyaka 7 ni mu wa mbere, imyaka 8 mu wa kabiri, imyaka 9 mu wa gatatu. Bivuze ko umwana uri muri P3 cyangwa se mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ntabwo yakagombye kureba televiziyo iminota irenze 30. Ngaho reba noneho, ufata abana bawe urebe, niba umwana w'imyaka 9 atagomba kureba televiziyo iminota irenze 30, abana bacu, abana bawe bakoresha iminota ingahe? Si igihe impamvu yo gutuma abana bacu bababazwa. Ingingo ya gatatu iri gutuma abana bacu baba abazwa. Ingingo ya gatatu ni ingingo iri guturuka mu kudafata umwana rwose ngo ibyo ngo yigiye mu ishuri ngo ahise abyibagirwa, ngo uyu mwana rwose ngo ibintu mwarimu amubwiye ngo ahita abyibagirwa. Ese abyibagirwa kubera ko abyibagirwa uburyo umwana ntabyibagirwe? Se icyo kibazo umubyeyi yakagombye kukibaza. Iyi ngingo ya kabiri cyakoze irareba abana n'ababyeyi bombi icyarimwe. Iyi ngingo ya gatatu ikareba none reka turebe nabo abo ingingo iraje irareba turi buze kujya turabavuga. Hari ukuntu abana badafata mu mutwe, umutwe ukabona afite umutwe munini ariko ntashobora gufata, ukabona afite umutwe uri mu rugero ntashobora gufata, ukabona afite umutwe mutoya ntashobora gufata. Ni ukubera iki? Nidusoma mu gitabo cy'uburezi paje ya 219 turasanga yuko hari ingingo zituma abana badafata mu mutwe. Uburezi paje 219 ingingo ya mbere ariko isobanura impamvu yo ituma abana bacu badafata. Kudakora. Abana bacu rwose niba ari Uwiteka watanze imigisha myinshi ntaho wamenya, ushobora kuba ari imigisha myinshi Uwiteka yitangiye. Aho usanga mu rugo umubyeyi afite umukozi wo gufura, umukozi wo guteka, umukozi wo gukoropa, umukozi wo gufungura igipangu no kugifunga, umukozi wo gucana amatara, umukozi wo kubyutsa abana, umukozi wo kubajyana ku ishuri. Ugasanga umwana nta kintu akora kandi afite amaboko, kandi afite amaboko ku mwana ugasanga nta kintu akora. Abantu benshi turi kugwa muri uyu mutego wo kuvuga ngo umwana niba akizi icyo akora ngo ugomba kumukira muhohoteye. Buri kigihe umwana agera ngo bafite akazi kangana nawe. Ntabwo mvuze ngo umwana ufite imyaka irindwi ngo tumwikoreze ibido, ibido y'amazi ya litiro 20, oya. Ariko se umwana imyaka irindwi ntabwo yaterura akabido ka litiro ebyiri? Ntabwo mwajyana mu isoko akaza afite akabido ka litiro ebyiri? Ubwo ni urugero rw'aho ngaho nkunze kumvuze. Ntabwo yajya mu isoko akaza afashe agakapu gatoya karimo ibiro 200 by'ibirayi?
ibirabi bikirishura umwana imyakirindwi ntiyabishobora ariko kubera kwirengagiza utuntu tworoheje biri gutuma n'abana bacu badashobora gufata mu mutwe ingingo yo kudafata iraremereye cyane niyo mpamvu kudakoresha abana imirimo ijyanye n'urugero bagezemo ntabwo bari gufata kudafata rero nabyo bakaba biriramo intandaro yo kugira ute yo gutsindwa ishuri ingingo ya gatatu ni igizwe n'akandi kagingo ka kabiri kavuga ngo indi mpamvu iri gutuma abana badafata ntabwo turi guhinduranya imirimo ubundi iyo umwana hari ikintu akora ubundi imana iyo hari ikintu akora abana barambirwa vuba ababyeyi abana barambirwa vuba bisaba kubihindura niyo byaba ari ibintu byiza iyo byaba ari ibintu byiza biba bisaba kugira ngo umwana ahindurwe imirimo ushobora kumubwira uti tuvuye mu isoko uteruye wenda wari uzanye ibiro bibiri by'ibijumba none mwana wanjye urakoze ngaho rero ngaho ziriya ntebe ziratura dutabulete mwicaraho natwo tubirindure neza kwa kundi mwicara utwo ni uturimo abantu benshi bari gusuzugura ariko ni uturimo tujyaniranye n'umwana akazakura akora cyane birenze n'ukwemera babyeyi iyi ngingo iracyatureba iyi kandi kantu kageze ino ngingo ya gatatu ituma abana badafata mu mutwe kwiga ubutaruhuka ubu hari ikosa ryinshi abana bari kugwamo hari amakosa menshi ababyeyi turi gutimbamo abana bacu umwana akiga saa kumi n'ebyiri akajya guhura na mwarimu saa moya agakomeza amashuri akirirwa ku ishuri agataha saa kumi n'imwe akaba afite mwarimu uramukurikirana ageze mu rugo ubwo bimaze kuba saa mbiri ngaho reba nawe kuva saa kumi n'ebyiri za mu gitondo ukageza saa mbiri za nimugoroba uwo mwana azaruhuka ryari azakora twa turimo tujyaniranye n'igihe cye ryari kwiga ubutaruhuka rero cyangwa se gukora ubutaruhuka ariko cyane cyane ukora umurimo umwe ibi bintu nubwo tuba tuzi ngo turi gutyaza ubwenge bw'abana ariko mu minsi iri imbere tuzasanga yuko twabahemukiye batari gufata n'ibyo bakagombye gufata ari abagabo iby'abana hari uzabona uzagira amahirwe ubone biguyemo uzagira amahirwe hari igihe umwana azabyirirwa amabirarema gutya gutya abona biguyemo ariko ikindi gihe uzajya kubona nanakura uzabona utagifatana n'ibyo abagabo bafata uzabona utagifatana n'ibyo abagore bakagombye gufata wibaza ukuntu yakuze ari umuhanga akaba akuze none yabinjije wibaza ukuntu yabyize ari umuhanga akaba ashaje nta bwenge bitewe n'iki no gukora umurimo umwe utaruhuka ingingo ya kane iri gutuma abana bacu badafata mu ishuri cyangwa se iri gutuma abana bacu bitwa ngo ni abaswa burya hari ibintu turi kwita ngo abana ngo ni abaswa atari abaswa hari uburyo twabafashemo twabarezemo akandi bituma bitwa ngo ni uriya mwana ubwo ni umunsi wa mugenge cya mbere yazanye ngo cumi n'arindwi icya kabiri ngo mushakire mwarimu wo kumwigisha bazana ngo cumi n'umunani ngo bwa gatatu ngo nshyira umwarimu wo mu rugo bazana na cumi n'icyenda ku ijana ngo uyu mwana ngo wamutakaza amafaranga urubona utagurisha n'umurima ngo utagurisha n'isambu ngo utagurisha n'itungo kubera iki shaka ubwenge ushakire ubuhanga ingingo ya kane ni ingingo iri gutuma abana bibagirwa noneho tuvuye ku ngingo itubwira ngo kudafata mu mutwe n'impamvu zibitera ingingo ya kane ni ingingo itubwira ngo kwibagirwa ni ikintu kiri gutuma abana bibagirwa umwana ni ukumutuma mu cyumba uti zane isahani akirukanga ukaba adafite kurage ngo agiye kurya yagera ku muryango uharya ngo mama ngo papa ngo harye ngo warundumye ababyeyi rero niho biri kugera bikaba cyanga ukabona ataruye umuhini aturukuye tukicyana aka kanya ku intambwe ibiri ziteye mu nzu ngibiri ariko byose byarasobanutse kuko ubwenge buzagwira tujye gusoma rero iki gitabo kivuga ngo inama ku mirire n'ibyo kurya paje 224
inama ku mirire n'ibyo kurya page 224 224. Twumve impamvu yo kwibagirwa. Isura ya kabiri, umubyeyi wese wifuza guha uburere bwiza abana be agomba mbere yo kubyara kwimenyereza ingeso zo kwigomwa no kwitegeka. Ababyeyi benshi bari kubyara hakiri bigome. Ababyeyi benshi bari kubyara batari kwitegeka icyarico. Aha rero ino ngingo iri gutuma abana bibagirwa. Iyi ngingo iri gutuma abana bibagirwa iteye agahinda, iteye n'umubabaro. Kandi baravuze ngo mbere yo kubyara ngo bagomba kwimenyereza ingeso zo kwigomwa. Ninde mubyeyi utekerezaga cyangwa se igihe atwite uvuga uti rwose nakumbaga buri munsi ariko nyivuyeho? Ninde mubyeyi mbere yo gutwita uvuga ngo nakundaga urusenda ariko kubera iri banga riri hano nduvuyeho? Ninde mubyeyi ushobora kuvuga ati nagiraga amagambo? Tuzi yuko ababyeyi ubundi ubushakashatsi bwagaragaje ko bavuga ngo mu masaha 24 ngo bavuge amagambo 25. Abagabo bo ni 12 na 25, biratangaje cyane. Ngaho utekereza kuvuga amagambo 25 ku munsi, umugabo niba ufite ubutware, umugabo nawe akaza agakubita 12,500. Ngaho reba amagambo 37,500 byose biri kujya birisuka ku mwana. Abenshi bavuga ariko ngo mwana ngo se ngo ari kumva se ngo ari kumva se. Ariko ababyeyi benshi ntabwo bazi ko iyo umwana amaze amezi atatu mu nda, igihembwe cy'amezi atatu atangira igihembwe cya kabiri ngo ni ukwezi kwa kane, amatwi aba ahari aba atangiye kumva. Igihembwe cya kabiri amezi ane umwana ari mu nda umusana, umwana atangira kumva. Ngaho reba buri munsi amagambo 30 na amagambo 40. Kera kagombye kumenya ngo burya reka byibuze mvuga amagambo 50, umwana wanjye azakure azi ko kuvuga makeya bishoboka, kuvuga amagambo y'ingenzi bishoboka. Ntabwo rero hano batubwiye ngo agomba kwimenyereza ingeso zo kwigomwa no kwitegeka. Ntabwo ati rwose nubwo nakundaga kurya ngiye kugabanya kurya, akafatira umwanzuro. Nubwo nakundaga kunywa ngiye kugabanya kunywa, akabikora ku bushake bwe kubera impamvu iri hano. Nubwo nakundaga gukora iki kintu runaka, nubwo nakundaga kuvuga ikintu runaka, nubwo nakundaga kwambara gutya, byose akagenda akabifatira umwanzuro. Ni ababyeyi bangahe bari kubikora? Kiri ngingo ya kane iri kugenda iratuma abana bacu bagenda bibagirwa. Abantu bashobora kuvuga ngo none se wo kurya, wo kwambara, wo kuvuga, ibyo ngo byaba bihuriye hehe no kwibagirwa k'umwana? Kuba tutabizi niyo mpamvu iri kutubwirira nyine ngo kuko araga abana be ingeso ze bwite, cya kindi ukunda utwite wamwe urakiraza. Ujya kubona batari kubwira abana ngo nta murage, ngo umurage ni ukwiga, ngo imirimo yarashize, ngo amasambu yararangiye, ibikuru byararangiye, ngo nta murage. Bikambabaza umubyeyi uvuze gucyera abanije kuraga kera, abanije kuraga imico y'umwana wa kera, ahubwo ibyo aragiye kumuha nta n'aho yari kuzabishyira. Si yo mpamvu usanga benshi bino bari kuraga imirima n'inka n'ibiki n'amayetaje n'amakadasitere, umwana ukabona ahise abijya mu isegonda kubera iki? Umurage we yarangije kuwibikaho, umubyeyi yaramubwiye ngo yuko igihe yari arimo igihe yaryaga yabaga ari kubwira umwana ngo nukurya noneho ntakamenye ko ari kubibisha ati ngo wibahetse ababwiriza y'umugongo. Umwana ari gukura yarumvaga nyina akumva ibyo kurya biri kumva waho biri kugeraho. Si yo mpamvu uyu mukondo si uyu mwana avutse bamutandukanya na nyina, umurage wa mbere bawumuhaye ubundi. Yewe ngo gukoraga abana be ingeso ze bwite imico ye myiza cyangwa imibi.
Oh, umwanzi w'abantu wasobanukiwe neza cyane ibintu kurusha uko ababyeyi babizi. Satani we niyo mpamvu bagabamba ngo bati ngo nahuzwe ngo kunywa ngo ji ngo ndikumva nshaka kunywa ngo pirimusi ngo nshaka kunywa mitsingi ngo nshaka kunywa ngo kawa uganda warajye ngo nshaka gusoma ku gatabi gakeya nubwo ngo yahuzwe. Kubera ko abantu batari guhugwa n'ababyeyi, kubera ko ababyeyi mutari guhugwa ngo mukunde umuneke, uri guhugwa ntimukunde avoka, kubera ko muri guhugwa ntimukunde imizabibu, kubera ko mutari guhugwa umuntu wese wahuzwe atwite ubona ibintu ari gukunda insenda, cyangwa yaba ari kubasha kubigurisha ibiryo, cyangwa bashaka kubirisha urusenda, bashaka kubirisha mu kubinywesha ikawa, bashaka kubinywesha icyayi, bashaka gusoma kuri ka pirimusi gakeya, mu kawumitsingi gakeya. Iryo hugwa rero, iryo hugwa nubitekerezaho neza uzasanga Satani azaba yakwegereye, narangiza kukwegera we ugire ngo ni ukugira ngo uramire uri mu nda, kandi ari ukugira ngo umwice bubi. Usome turangize. Azatezaho ubwo umwanzi abizi neza. Ibyiringiro rukumbi by'umubyeyi biboneka mu Mana, abasha kuyihungiraho akabona ubuntu n'imbaraga, ntazatabaza ngo habure gutabarwa. Imana izamushoboza kurama urubyaro rw'imico, izarufasha kunesha muri ubu buzima no kuzaragwa ubugingo buhoraho. Singiye bishobora gutuma abana bibagirwa ababyeyi ntabwo bari kwitegeka. Ikindi ni uko ababyeyi batari kwigomwa, kandi bigapfira hehe, bagiye kubyara abana babo. Iyi ngingo ya kane rero turi buze gusoma akandi iri gutuma abana bibagirwa, hari umuntu uca cyane ntabwo yibuka. Ya cyane yibagirwa pepepepejojo, buri wese azikoremo ubushakashatsi, ariko nababwira ngo twiyangize, ahubwo mubirebere ku byo twakoreye abana bacu nako tutabizi. Ingingo ya 679, muri iki gitabo 679, inama ku mirire n'ibyo kurya, haravuga ngo Imana ishaka ko nikupashe 394, Imana ishaka ko abantu bayo bagira imbaraga zo gutekereza ziboneye kandi zigashobora gukora bihagije. Ariko iyo wimenyereje kurya inyama, dusubiremo, Imana ishaka ko abantu bayo bagira imbaraga zo gutekereza, imbaraga zo gutekereza ziboneye kandi zigashobora gukora bihagije. Ariko iyo wimenyereje kurya inyama, ntugategereze ko intekerezo zawe zizatanga umusaruro. Intekerezo zigomba guhumanuka, maze imigisha y'Imana ikabona uko igera ku bantu bawe. Babosi mukomere, babosi bacu mukomere cyane. Ingingo sinzi niba muri buze kuyumva, ingingo ivuga ibyerekeranye n'inyama. Ndabizi ku mabusheri mwatanze amakomande, amafirigo ari aho mugomba kuzishyira, ariko abana bacu nibo bari kubigenderamo. Ikindi gituma ngo abana bacu bakura nta mbaraga zo gutekereza, niko bari kuvuga ngaha, nk'uko Imana niko ari kuvuga. Niyo mpamvu abana bacu bari gukura nta mbaraga zo gutekereza, kubera kurya iki? Inyama. Ntibishoboka ko abagize akamenyero ko kurya inyama uko bishakiye bagira ubwonko butekereza neza n'imbaraga z'ubwenge. Ntibishoboka ngo inyama n'impamvu ngo bigishe iby'inyama ngo nta mafaranga bafite, n'impamvu ngo bigisha ngo iby'inyama ngo nuko ngo batazi kuzirya, batazi kuziteka, ugasanga hari impamvu nyinshi. Ariko njye ndi kurengera na Mwuka w'Imana ubwenge bw'abantu. Kurya inyama
inyama bizana mu mubiri impinduka zituma umubiri ugira imbaraga za kinyamaswa hari igihe abantu bakunda inyama iteka muri bo bafite akamero ka kinyamaswa kumva ngo umugore yadukiriye umugabo ngo amukubita ngo muhire nimutaje muracunga mugasanga ari uburyo w'inyama akenshi reka ntari kuvuga ijana ku ijana ariko 90% ku ijana uwo muntu aba arya inyama umugabo agafata umuhini mu mwaka wa mbere swipi hane rwashushu ishu rwose ndagukunda ntugisikunda amazi ndagukunda rwose urukweto rwarahendana ubwo inyama bazigeze kure umuhirwe umuntu wabwiye swipi hane ta nyuma y'imyaka uri kubaho umukusi mu muhini mu mutwe garuka y'inyama ni igice cy'inyamaswa tugizwe n'ibyo kurya iyo urya inyamubiri y'inyama kandi iyo twimenyereje kurya inyama ibigabanya imikorere n'intekerezo zacu abanyeshuri bashobora gutsinda cyane amasomo yabo yaba birindaga kurya inyama iyo igice cy'inyamaswa mu mubiri w'umuntu gihawe imbaraga bitewe no kurya inyama ubushobozi bw'intekerezo nabwo bugabanuka ku rugero rumwe imibereho y'ibyamuka ibasha kugerwaho no gusigasirwa inyama ziramutse ziretswe kuko bene imirire iyo imbaraga imikorere ya buri gihe iganisha ku byifuzo bibi kandi igacogoza kamere y'umutima na kamere y'umwuka kuko kamere irarikira ibyo mwuka yanga kandi mwuka yifuza ibyo kamere yanga kuko ibyo bihabanye ingingo ya kane ifatanye n'iya gatanu wazifatanije kane urya inyama inyama ushobora kubaza uti kubera icyo imana itazihaye adamu na eva mu ngobyi ya edeni ni imana ntiyitarize uburyohe bwa adamu na eva si imana tuyirusha kuryoherwa iyo usesenguye neza ugatuza kuri buri jambo ukumva icyo ikivugwa ntabyumva neza paji ya 690 aje 690 690 aba ni ingingo ya 690 y'iki gitabo aravuga ngo iyi ngingo nayeretswe mu buryo butandukanye abantu ntibashishoze ngo babone impfu ziterwa no kurya inyama yaba babibonaga ntitwakongera kumva impanuka n'inzitwazo zitangwa n'abanyamururumba n'abakunzi b'inyama dufite byinshi bibasha kuduhaza tutagombye gutegura ku meza yacu intungo ziyongera ku mafunguro yacu ubundi inyama zakomeje guhabwa akazina keza kavuga ngo intungo ni akaboga katarongorwa ngiki ariko ibyanditswe bivuga ko ari intungo abantu benshi bararya intumbi barangiza bakavuga ngo bariye inyama bariye inyama ariko ikigaragara ni uko iyo uriye inyama none se si itungo riba ryiza inyama yaje ukazizana ku meza bivuga ngo uriye iki kurya intumbi ni zo abantu bari kurya akaba ari byo bintu biri gutuma ubwenge bwabo bugabanuka aha ngaha rero ho bashyizeho umwihariko ku byerekeranye n'inyama z'iki z'ingurube reka turebe ingingo ya 700 ingingo ya 700 haravuga ngo kugira ibihe bihindagurika by'amasaha yo kurya n'ayo kuryama byiba imbaraga z'ubwonko n'intekerezo iyo umuntu arya saa moya saa mbiri saa tatu saa yine ejo akarya saa kumi n'ebyiri saa mbiri saa tatu saa yine ejo bundi akarya akagenda agira amasaha ntahindagurika uyu mwana ntagira ubwenge mu ishuri ntaba umuhanga mu ishuri aba ari umuntu ahinduka umutwaro niba ahinduka n'igitungo cyoroha aragenda agatahiraho ibi ngibi rero byiba imbaraga z'ubwonko bikiri imbaraga z'intekerezo byo kurya mu masaha ahindagurika no kuryama
mumasaha ahindagurika ubundi amasaha yo kurya ntabwo yakagombye guhinduka amasaha yo kuryama ntabwo yakagombye guhinduka bitewe no guhinduranya kurya kuryama kurya kuryama kurya kuryama singiye mbi biri gutuma abana bacu babaswa akandi kabanga twakwibira ku miryango yacu nuko ku page ya 410 reka twibire n'ababyeyi bakuze tubibireho gakeya aho bavuga ngo 410 subira kana avuga ngo neretswe ko inyama z'abantu kamere ya kinyamaswa zigakura mu bagabo n'abagore byifatira n'urukundo rw'impuhwe bagomba kugaragazanya zigatera mu mibiri yabo ibyifuzo bibi birwanya ubushobozi bw'imibereho yabo niba kurya inyama byarigeze bibera byiza umubiri ntabwo ari iki gihe cyacu kanseri ibibyimba indwara zo mu bihaha biterwa ahanini no kurya inyama singihe imvano ya za kanseri ku babyeyi bacu singihe imvano y'ibibyimba n'ibibyimba mu mugongo mu gatuza mu nda mu bihama singihe imvano reka rero dusoreze icyigisho cyacyangaha gusa umuja w'imana yavuze yuko turi mu gihe cy'inyongezo kandi buri wese yakagombye kucyitaho cyane reka dusoze tubarageza imana twita kuri izi ngingo zigera muri esheshatu zitubwira uburyo abana bacu bagomba gutsinda turamutse turetse izi ngingo twazikomeza bagakomeza bagatsindwa niyo mpamvu rero muri uyu mwanya muri ibi bihe biheruka reka dushake ubwenge kandi dushake n'ubuhanga birashoboka umwuka w'imana akomeza bidufashemo afashe abana bawe afashe abana banjye ababifuza nabo azabafashe mu izina rya yesu reka dusenge dusoze icyigisho cyacu mubyeyi mwiza data wa twese turagushimye niweho wavuze yuko tugomba gushaka ubwenge n'ubuhanga mu kandi ntitubyibagirwe none tumaze kubona yuko tugomba kubishaka kuri wowe kandi watanze uburyo tugomba kubishakamo no mu mibereho ya buri munsi uburyo tugomba kubaho tutanabyibagiwe birashoboka niweho ubitanga watanze n'uburyo mu mibereho yacu ya buri munsi bweretse abana bacu kugira ngo nabo bazakure bazi gushaka ubwenge n'ubuhanga kandi babigukomoraho kugeza igihe uzagarukira tukagusanganira tugusabye mu izina rya yesu amen.